Ariko mana ko nzi ko ari wowe utanga, uri nyir'ububasha, ni wowe uza twihera ikamba. Musabye ubuhanga, urukundo ruzambera impamba. Ndi ku rugamba, satani niwe rwivanga. Jya unyebera ibanga, ningoga nijye sinkakwanga. Ngakubita impanga, nkarambarara nkaba inzanga. Niwegeze utwanga, waramanutse uza no kwitanga. Wenda mba umwana, wera mu maso y'Imana. Ni wowe mugangu, burijyana niwe n'abahanga. Byina bakurebe, byice bagukwene, byina bakurebe, byice bagukwene. Abona mwana atanzwe nk'ukurikira. Nyo. Yewe, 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 yewe. Nyuka, nyuka, nyuka muziki nyuka, shuta, shuta, shuta muziki shuta. Tera impande zose uhetse inguni, nibibana ngo ngufate ipuni. Hariho ababyina nka katuni, abo ngabo bari mu majyane. Psycho, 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 wino mu psycho. Ngiye muhamagara se? Umva mani. Ngiye mushaka CG. Baturangiye ahantu hari umusaza wambara ibiherena, ibintu by'imita byinshi, ibirinete, urukumva nyine witwara nk'imbobo tu. Baturangiye. Ujye ukunda kwambara n'ibisheni mu ijosi. Mushaka yagengo hano ruguru se mwana. Mvugira ngigengo ariko. Igengo. Subiramo ngigengo ariko. Igengo. Okay, mbarangire se. Iyo waturangira nta. Ongera umbaze ngo hajya warubajije ngo iki? Wa musaza w'igengo nyine dushaka. Musaza w'igengo. Okay, reka mbarangire. Mwirase hano ruguru. Akavumo muri bubone ka mbere k'igipangu cy'umutuku. Muhite kukayo. Turi kumvikana mvugira ngo kukayo. Kukayo. Nimugerayo igipangu cy'umutuku. Ngera nubwo nakurirwa nyireba kuko nyireba inshuro nyinshi. Mume nizira mite nyiciraho umusaza mite nimanuki. We nta nubwo ngiye nakuriga mbarangira ibintu byinshi ngiye. Nkoresha ibyo ushaka, kabone niyo nge napfa. Nzabona imanda, bidatinze nzambika ikamba. Warakubiswe ribazanga, satani uhora mu kaga. Kutuguca dore ko nagenda, dore ko nagenda. Imyuka dukomeze dukomana, Chupa ku icupa, turakomana, chupa ku icupa, Psycho, psycho, wino mu psycho, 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 psycho. Amazi y'abasoda, awupfa kuyanywa atayakoreye, bayakorera bake, imbunda ku rutugu, inoti ku maboko, umurayi ku maguru. Amazi y'abasoda nje sinzi iby'agasoda, bina trap ku mutima. Kumbe narimo amazu menshi turamenyereye. Ariko naje hano hantu kuko hari imiryango myinshi, ariko bishoboke kuba hari ibiziki. Ahantu kumva ibiziki myinshi. Ko wasanga ariho tugenda. Niho tureba. Ubukana bw'isasa amatwi y'inkwavu zirari mu nzu, mugeri wo mu buhitanyi imvubu bayisaka igituntu, birazamo kungufu abyange tugafate kungufu, wansize hasigara ifu nako umukungugu, utetse ibitunguru sabira mukecuru, njya nibonye abuzukuru mwiruke mubwire sogokuru. Kamika muntu n'umutima nama, soreka izo nama. Urumide, genda urebe uriya muntu ukomanza. Nshuti n'amaguru, maguru we, imisozi yahanamye kera, kera cyane cyaka. Uri mu kirere, shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Uri mu kirere, shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Chupa ku icupa, turakomana, chupa ku icupa. Tuguriyemo aka gatondo wallahi, nawe ujye unyumvira. Ugize ngo iki? Ase kuzimbwira nkaho tuziziranye ho Jane. Urazizibana nawe wikiraza ibipondo. Wallahi sindi gukogota fresh zarizo nawe ndabona wanantaye ibipondo nturi kunconesha n'iki n'iki. Mbwira ahubwo nizi. Nawe yasobanura tubona izarizo. Se nizo tagizo zinyinjiriye mane zikambuza no kwirira show wabaye. Wasanga zitanagenzwa na kamendaka. Nta nubwo ugeze umenya n'amazina yazo se. Ase kuri buzibonere nawe wajya ukihera umwiza. Ugize ngo iki? Muganika niyo se yona nazirebere ninsanga ari zanega z'ubufu ndahitana nazinerana nazibunurize 4 duruti 4 4 yeah. Over where you support here man. Oh shit, oh shit. Jesus is Lord. Uri kasike imbere yo krokodile mosafu yeah. Hagarara aho ngaho vuba. Ubu busa nibwo wambwiraga? Ni ubu busa nakubwira. Ubusa gusa. Hey! Akuse nkaho uri muzima. Tose ariko. Ubuse nkaho ngubu nuko nguko mwakira abashyitsi. Unsuye nabigusabye se? Hano kubanza kutugwiramo nuko banza ukandika ibaruwa ukayohereza kwa mudugudu. Ugize ngo iki? Kandi akaba ari nawe wituzanira pana kubona amakenka yari yose ari yatugwiriyemo ci. Ko twe mudusura tutigeze tubazana ibintu nk'ibyo mwe mukamuzanya amananiza. Ci buri club naruzi zawo manega. Akuguciringa n'indezi kuko abarishize amaze kubibona. Navugaga ngo buri rugo rugira amategeko rugenderaho. Nimba unyinjiriye uba ugomba kugendera ku mategeko n'amabwiriza byanjye. Nunze gutereka ikiko hasi. Nsanga umujango yararagiterura. Ujya kubona ukabona uri ikintu sokoto. Urukunyumva? Urukunyumva? Nari sina nubwo turi buninjire. Mwinjira mujyayo. Ndavuga kwinjira mu nzu nese turaganirira hanze. Iyi mvumo si ikiraro ku buryo bwose azayinjira muko abonye. Ntabwirwa n'iki se kiba kibazanye. Wagikora ukabona mu nshitiriye bya biboro bya borogoto. Bimwe bijya birwarwa n'inka nyine nkabona murana binzani. Harya babyita mu kiraro. Harya gringo. Yo vipi? Bya biporo mani inka zijya zirwara babyita ngo iki? Ndamenya ari bihe biporo se kinka zirwara ibistafu byinshi. Ndavuga bya bistafu mani bijya bifata ku nyonyo z'inka. Bimwe bikunda gufata se ku misutu y'inka cyangwa ku misate vie. Nibyo mani bimwe bifata ku mifutu y'inka. Oh, babyita uburundwe man. Nibyo biporo mani navugaga wasanga namwe mubinzanye nta wabizera ndaki wallahi to. Mbega agasuzuguro tugaragarije kandi utaruzi n'ibintu byari bituzanye. Mugabanye gate se nyine mu nyumve. Navuza nti buri rugo rugira amategeko yarwo. Mutuze duciringe fresh cyangwa n'ibinarimba ngenda nabavuna. Yesu we. Jesus is Lord. Ndamabahoma. Akasakumira abahungu mwe. Tuje mu byo gusubukura ubukwe none ngo murana tuvuna. Tutabavuna. Nabavuna se nabavuna. Ugize ngo iki? Nabavunara. Turaraba amanyura ahubwo aho nibunakera. Batman! Ibise kandi nibyiki. Mugende mubanze mwicafuze mubone kuza kwinjira muri ingero yanjye. Jesus is Lord. Ibyo bihanga biba bitoze n'ibyo bitwi bidakaraba. Akira se. Twaje twakarabye ariko. Iyi cyane rwose twaje twakarabye. Mwamaze rwose. Hanyuma se mwaje niki? Ubu ndabizi ni na miguru. Sina miguru. Sina miguru. Twaje n'amaguru. Ingo rwose mbivuga. None murashaka kwinjiza izo njerekani zibyunzwe mu mvumo yanjye. Jamais dora vie. Jamais dora vie. Kandi twakubwiye ko twoze. None se kuba mwoze bikuyeho ko munza n'ikidomoro kibyonzwe. Ariko mvuze nguki. Koka vuba se nyine. Noneho muze mutamaze tembo yose. Fata se nyine mwigize biki. Akose uturoga kabiri mwana. Ukarabe. Nibiki se kandi none? Nidutize iswime. Hariyo mugeze muzana hano? Ayo twazanye. Nese ubu turihanaguza. Murihanaguza iki? Mwikunkumure nubwo ni nyagasozi murabimenyereye. Noneho wibeshyuze ujojoba amazi aha ngaha mpite nkubera isume nanakuvuna. Jya koga se nyine. Ibiki se kandi? Si ubu basi ndihanaguze suti yanjye koko. Noneho njyewe nzoba ari njyewe wihanaguza. Ugize ngo iki? Kandi anakuvuna wo, ndanakuvuna. Na Kongo we unyana rabenga njyana zishasha rabenga. Ngo noneho ni ibiki? Ndamavuta basi yo kwisiga. Akuranyumvira. Uranyumvira inyagasozi. Tembo nabahaye mwayimaze. Mwisiga isabune. Ariko wamuga kukigorana koko. What? Ako ubu ni nkaka kandi narakuvuna wowe. Ndanakuvura ndabona wowe ufite ubuntu bwazwezwezwe. Ugize ngo iki? Uruko uru ruhu rwawe rukanyaraye nk'urw'ingona rwisiga amavuta. Wisiga isabune nubona byanze. Wisiga ugeze iwanyu. Wowe ushaka kwisiga ikimuri cyanjye. Wisiga godoro we krokodile. Jezi zanjye zebize, swingi zanjye nimura, subu njyewe wambura, mbuze wanaburara. Jezi zanjye zebize. Mwoze neza mwanitsirize. Yego rwose twoze neza twanatsiritanye. Kanze ndebe sha. Rakora nyine byo wigize kandi ndebe sha. Tega se nyine ndebe. Niko iri shyamba ryawe ni Nyungwe, ni Gishwati, ni Rebero, ni mo Kigali, ni Kilimanjaro. Singatangarira hata nanjye impamvu nabonye ibintu byo mu nzu yanyu byose bigizwe n'imbaho. Naha mubikura, naha mubikuka nawe ndebe. Niko sha, iyo myati iri kuri ako kabongosho k'ikibare cyawe urayorora? Utigeze uyorora? Mbare rimwe mbone mugiye. Ikindi kandi ntaribagirwa, hari ikintu nabonye nago nari kugenda nakikubwiye. Uko nyumva ce? Iyo ordinaire iri ku kibuno cyawe ntuze kuyigarura. Yesu we! Uze wayicongesheje cyangwa ushyizeho skin. Gukaraba vuba vuba se nyine. Ariko se mubyeyi, ibyo waneye mu kushize nibyo byatuma uduhemukira bigeze aha ngaha koko. Watubabariye ko aribyo byari bituzanye n'ubundi tukabiganiraho tukareba ko twasubukura ubukwe bw'abana bacu. Mwaka gihe nkana amafaranga cyari kituzanye kwari ugusaba imbabazi z'uko ubushize mu bukwe bw'abana bacu twarwanye na Muzehe Bill. Kandi ni mu mukobwa wacu mwana mubenzi. Mwabitubwira tukabimenya kugira ngo mudusuzugure bene ako kageni turi ahantu b'abagabo. Izo ni lenge sha mu murimo murandengeza. Dore ko mufite n'ubundi no musito mwaprintinze mufatanye. Ibyo nge na Muzehe Bill twarabikemuye kera. Wikwirirwa ubitindaho kuko umwana n'uwanjye. Umva sha mvuze nguki. Mubanze mujye koga ibindi inyuma. Ariko kandi wowe ndanakuvuna. Nakubwiye nguki, buri rugo n'amategeko yarwo. Gukaraba mwese, gukaraba. Reka ribanze ridase natwe dufate mu gace maze abapampe basare n'abiyo ngiyo bahabe. Jezi zanjye zebize. Gukaraba se nyine. Swingi zanjye nimura. Byina bakurebe, gice bagukwene. Byina bakurebe, gice bagukwene. Gaci ibuta pacha pacha. Ndebera wallahi papa wanje nakuhanya mbarana ndaki. Sikia ule mupapa ndake wallahi. Umva izo step mama zitayanze. What? Urazambara mucitse. Hanze se nyine. Ariko bisi ibibazo bahu. Aha twaje muri gereza. None se nushaka ko tunambara? Uzi ko wasanga umuryango tugiye gushyingiramo umukobwa wacu ari abasazi wana. Abasazi ni bande sha? Mutaba abasazi. None se nihe mwigeze mubona abantu bakira basebukwe gutya? Bagiye mugize n'amahirwe tubakari muri ghetto yacu twige mwadojeje inyuma ya ruraruzu rwanyu. Urumva izuba riranyica gahanga karayaga ngiye natashye nuka nka bruchette man. Ugize ngo mwege mbona abantu bose bashaka kunsunaho naza hotisi nageze mu nzira zikajya zimukira ngo men narababaye. Ariko se twabakiye kuko abaraza hari icyo haratwaye. Ugize ngo iki? Ahubwo murinda shima. Kacha wowe warizembe ndanakuvuna. Ndakuvuna naherekare mbona ufite ikintu cy'ikimbere mbere. Maze mpita nkongera kuri stand makenke njya.